Ni byiza cyane kuba mwumva ishuri. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Charles Leo Pierre yavutse mu 1911 ageza mu 1959 akaba intwari y'Imena. Dore amateka n'ibigwi bye. Yavukiye I Nyanza mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo muri Werurwe 1911. Mutara wa gatatu yimitswe ku ngoma na Guverineri Voise abifashijwemo na Musenyeri Classe kuwa 16 Gushyingo 1931 Semusinga amaze gukurwa ku ngoma kuwa 12 Gushyingo 1931. Kuwa 15 Ukwakira 1933 yashakanye na Nyiramakomari batana mu by'igihumbi 1940 nyuma kuwa 18 Mutarama 1942 ashakana na Rosalie Gicanda ndetse nawe ntibabyarana. Kuwa 17 Ukwakira 1943 yabatijwe na Musenyeri Leo Classe yitwa Charles Leo Pierre abyarwa mu batisimu na Guverineri Mukuru wa Congo Mbiligi na Rwanda Burundi Bwana Pierre Lickmans abateranwa na nyina umugabekazi Nyiramavugo Kankazi wiswe ya de Gonde. Kuva muri 1929 aho yagize umutwari wa Nduga na Marangara kugeza muri 1950 Mutara wa gatatu Rudahigwa yakoze politiki yo kumvikana na Kiliziya Gatolika na Leta Mbiligi kugeza natuye Kristo Umwami Ingoma z'u Rwanda I Nyanza ku munsi wa Kristo Umwami kuwa 27 Ukwakira 1946. Hagati y'igihumbi 1950 n'igihumbi 1959 aho yatangiye aguye I Bujumbura uburyo butunguranye kuwa 25 Nyakanga. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yaharaniye guteza imbere imibereho y'Abanyarwanda n'ubwigenge bw'u Rwanda. Rudahigwa yaranzwe no kurwanya akarengane mu butabera abigaragariza mu rukiko rw'umwami no mu mirimo ya buri munsi aho yirirwaga arenganura abaturage cyane cyane abato bato. Rudahigwa yitaye cyane ku bujijuke bw'Abanyarwanda ashinga Fond Mutara asaba abayezuwite gushinga Collège Gatagara bayijyana I Bujumbura iba Collège International de Saint-Esprit. Ashinga ishuri ry'abayisilamu ku ntwari ry'Inyamirambo ashinga amashuri adashingiye ku madini ashinga ishuri rya bene Mutara ry'I Kanyanza anohereza Abanyarwanda ba mbere kwiga I Burayi. Mutara wa gatatu Rudahigwa yatangiye impinduramatwara muri politiki akuraho inkuke zakamirwaga umwami yishakirize bwite akuraho imirimo y'agahato yitwaga akazi akuraho ubuhake abagaragu bagabana na ba shebuja ashaka gukuraho igitabo cy'umusoro cyanditsemo amoko Ababiligi barabyanga yanga kwica gitera ashaka gukuraho ikibi mutera. Rudahigwa yahirimbaniye ubumwe n'ubwigenge bw'Abanyarwanda ku buryo Abanyarwanda batekereza ko ari byo yazize nka ba Lumumba na Rwagasore. Murakoze kubana natwe naho ubutaha ku ishuri.